Okay, sasa rero reka tukomeze twigire ibijyanye na condition tugiye kwiga ubu ngubu niyo bita loop ni ukuvuga ni umukandara, ni ukwisubiramo kw'amakode kugeza igihe nanone bayabwiriye ngo ibi ntibikunze agakomeza. N'urugero, kode ziraza nizigera aha ngaha zizasanga iyo kode ya loop, zibanza zirebe condition bari kuyihereza, bavuga ati mu gihe cyose uraba utarageza ku 10 ntukomeze. Iyi ni condition mvuze, ariko ishobora kuba indi condition. Reka nze noneho turebe muri codes uko bikorwa. Kanumpere kuri for ukuntu bayikora, bandika for bakafungura parenthèse bakayifunga. Hano hagati niho bashyiramo iyo condition. Hanyuma ibyo tuguza kwandika turaza kubyandika hano nanone, ibyo program yacu igomba gukora mu gihe cyose ya condition igihari, cyangwa se bya bintu bikiri true cyangwa se bikiri ibyo. Kuvuga ngo condition tugiye kuhereza ni iye, kuko x twamaze kuyisaba, tugiye kuvuga ngo x turayihereza umubare minimum. For ni ikora, for uyihereza umubare iheraho n'uyirangirizaho, ubundi ukayibwira nuko bigenza. Eski irazamuka cyangwa iramanuka. Urugero, reka turebe mu gihe izamuka. Reka for x ingane na 0, irangana na 0, sibyo? Noneho ushyiramo semicolon cyangwa se point virgule, uvuge ngo x ize kuba iri munsi y'umubare 10. Wibuke ko program yacu yera kuri 0 y'ibara, ntabwo yera kuri 1. Ushatse kwera kuri 1 ushobora gushyiramo 1 hano. Voilà, kuri 1 noneho point virgule, kuko twahereye kuri 1 mu gihe cyose uri munsi y'10 x uteranyeho 1. Ariko hari ubundi buryo bworoshye babikoze mu bwo kubyandikamo increment, ukora plus, donc plus ebyiri bivuze ngo ni plus 1. Noneho wandike, reka no twe kwandika muri document, tujye kwandika muri console log. Ndagasobanura impamvu console log icyari cyo na document ndumva yo wamaze kuyimenya ko twayikoresheje printing cyangwa se wandike x, kuko x ari variable, ntabwo dushyiraho twa tuntu twa apostrophe. Usizo apostrophe ntabwo ifata nka variable, ihita yandika nyine x nyine gutya. Ariko itazishyizeho ijya kuyishaka, itimenya ko ari variable runaka ahantu, ikagenda kuyifata ikayikoresha. Ushobora gukoresha x, ushobora gukoresha i, ushobora gukoresha g, ushobora reka dukoreshe i. Nabonye ari abantu benshi bakunda gukoresha, ntabwo ari tegeko. Ushobora gukoresha ikintu cyose ushaka, ushobora gukoresha ijambo risobanutse, wenda ukandika mu ijambo wenda runaka. Voilà, hano twibishizwa dushyizemo x yari kuduhereza amakosa. Reka tujye kuri application yacu. Turi muri console log, dore ngaha nubango yaje ifata 1, ifashe 1 ibiretse ijya kwandika ibyo ugomba kwandika. Irangije ifata 1 iteranya ho 1 ibona 2. Hano hatajyamo 2, ariyo 2 yase yandika hangaha. Iza hano nyine irayandika, hanyuma irangije itayongera isubira hangaha. 2 twa tugeze ishyiraho 1, bivuga ko hano ari plus 1 iba 3 igeze hano isanga iri munsi y'10, iragaruka hano irandika. Igeze hano yandika, isubira hano iteranyaho 1, biba bibaye 4 iri munsi y'10, ikongera ikagaruka hano ikandika uwo mubare igezeho ari wo i. Hanyuma nanone ikongera igasubira hano ikongeraho 1, ikongera ikaza gasanga 1, igasanga 5 iri munsi y'10, ikagaruka hano ikandika 5, ikongera ikafata 5 igashyira 1 ikaba 6, ikagaruka hano ikareba 6 igasanga 6 iri munsi y'10, ikongera igafata 6 ikandika, ikongeraho 1 ikaba 7 iri munsi y'10, ikagaruka hano ikayandika, ikagaruka hano igafata 8 iri munsi y'10, ikagaruka hano ikayandika, yamara kuyandika ikagaruka kugiteranya 1 ikaba 9, ikagaruka hano ikareba niba 9 iri munsi y'10, yego, yarangiza igafata hano ikandikamo 9. Kuki twanditse 10 ikaba itari kuduhereza 10 ahangaha? Ni ukubera ko 10 iri munsi y'10, i iri munsi y'10 ntabwo ingana n'10. Ushize kuri 10 ushyiraho akangaka inyuma, nuvuga ngo ni 10 bahita bayongeramo ahangaha, kuko nibihwanyijemo. Bavuze ngo iri munsi nyine ntabwo ingana, ariko iri munsi ariko ingana nanone ni 10. Ubwo 10 nayo iza mu mibare bare buduhereza, niyo ngiyo niyo for ni ukuvuga ngo igomba kugira aho itangirira start, ariyo iyi ngiyi,
aho itangirira kuko twayivuze ngo ni i twayisabye karito, dusaba karito tubikamo umubare tuyita i iyo karito, cyangwa se hano turi bubike ibintu tubikamo umubare rimwe. Uyu mubare ni rimwe nk'umubare kuko udafite is accolade. Is accolade dushyize ntabwo kibaye umubare, bibaye string. String ni ijambo, ifata nk'ijambo, ntabwo yakora imibare operations ngo bikunde. Voilà, tugomba kugira aho dutangirira ni hano, hanyuma tukajya muri condition, tugakurikizaho condition, hanyuma condition tukajya kureba noneho condition, hanyuma tukajya kushyiraho ibyo igomba gukora yako imaze kurangiza iyi condition ko irangiye ikomezeho, oya yongereho rimwe. Iyi condition ko itararangira nanone bigenze gute, yongereho rimwe, noneho ikagira na end. Donc ifite aho itangirira, ikagira na condition ikurikiza, biri mu gihe biri munsi y'iyi condition ngo bihuye n'iyi condition, ishobora no kuba hejuru y'iyo condition, ikora ibi ngibi gutyo. Reka tuvuge noneho duhereye hejuru tumanuka, duhere ku 10. Hano nukuvuga ngo harajya tajyamo 10 tugitangira, iratangira start iraba ari 10. Voilà, hanyuma condition ibe ko ntabwo avuga ngo bingana 10 biri hejuru ya 10, ntabwo bya iyi condition ntabwo yaba nta kintu kimwe yaduhereza. Reka tunabigerageze kwanza, ibintu tutabishyira muri comments, irahita ibisoma tange error. Voilà, katurebe iduhaye 10 kubera ko hano harimo bihwanye, nidukuramo gutya bihwanye nta kintu kimwe nibuduhe. Kubera iki twatangiriye ku 10 ariko 10 iri hejuru y'10, 10 ingana n'10 nyine, kandi ko batubwiye ko i igomba kuba gusa iruta 10 cyangwa se ingana iri hejuru cyangwa ingana n'10. Ngo nta kintu bari buduhe, nidushyiramo bihwanye ya 10 nayo turatuyongeyemo mu mibare iruze kuduhereza. Voilà, c'est nuko nguko programmation. Noneho kugira ngo duhereze indi mibare, kuko twahereye hejuru turagomba kumanuka tukajya kuri 0, kuko mu gihe x ingana n'10 ariko ikaba iri hejuru ya 0, ngo x igomba kuba hejuru ya 0, bagende bamanuke. Voilà, ngo umubare wa mbere uraba 10 bawandike, hanyuma bagende barebe condition, est-ce que 10 iri hejuru ya 0? Yego, bakora iki none, bakureho rimwe, ibi 9 9 bate baza baryandike hano. Est-ce que igende iri hejuru ya 0? Yego, none dukora iki? Twongereho nanone gutyo kugeza imibare bayirangiza. Dore ngibi 10 9 1. Voilà, iyo ni for loop. Tuzabisobanukirwa neza turi muri project hagati. Reka twiyandikiraga project gatoya koroshye, tujye guprompting. Reka dukore mu constant ni umubare, ni nko kuvuga variable cyangwa rate. Reka tuyite ngo ni number ni umubare runaka. Ntegetse ko wowe utanga number, hano ntegetse ko igisubizo urudoreze kigomba kuba ari umubare. Nutaduhereza umubare ntabwo iri bukunde. Voilà, prompt ni computer ikubaze wowe cyangwa se undi muntu cyangwa se application, enter a number, shyiramo umubare ushaka utekereje wowe, hanyuma umubare numara kuwushyiramo tugaruke for, sibyo i. Reka kuko i dushatse twayisaba twayivuga ko ari i, tugashyiramo ko ari ingana na rimwe hano, cyangwa se ibi dushobora no kwifata tukabishyira muri for. Icyo ugomba kumenya nuko ugomba gukora ibyo ukora byose wadekaraye wasabye ahantu wabika i, ariyo let cyangwa for cyangwa var. Aka nako karashoboka, so tuwabyandika gutya cyangwa se ukabikuramo hano ukabyandika hano hejuru, hanyuma ukazana i gusa, kuko i baba bavuze ngo rate baba bayizi, baba bazi ko ingana na rimwe. Noneho tugende condition ikurikiyeho ni ukumenya est-ce que i igomba kuba ingana gute. I igomba kuba ingana i igomba kuba iri munsi y'umubare bari buduhe, wowe uri computer uri buyihereze 5, ukanze mwereke 5. No, umubare uri butange runaka, umubare runaka uri butange ari wowe uri ahangaha uri buze gushyiramo, barita ubikamo hano, none baze kuza kukoresha ahangaha. Urugero let i, none hanyuma kuko twatangiriye hasi, ubwo i irati izamuka. Voilà, none dushire ibyo badukorera. None mu gihe ibyo bintu biri ari byo bakora iki, reka tujye muri console log. Voilà,
baprinting i. Okay, kansobanura itandukaniro rya console log na document, right? Document ni muri document yawe, ni muri application yawe, ni ahangaha. Mpamvu tuzakunda kubikoresha nuko hari igihe usanga umuntu yarakoze deja projet irimo ibindi bintu ushobora gutapfa kwandika, tuzabyiga nitugera muri dom. Ariko ahangaha noneho console log ni ahantu batestingira website yari yose. Ugiye kuri website runaka ugakanda ukayifungura, ugakanda right click, ugakanda inspect muri browser yose uraba urimo, uzaza hanga bagufungurira ifenetra uruhande cyangwa se munsi bitewe. Hanyuma hano turi muri element, ni element zaba zigize uyo website yawe. Urabona ni HTML, ukajya muri head, ukajya content zose barazikwereka ziri muri iyo website yawe. Twe turi muri console. Console na hanga no kugira ngo wandike muri console ubwira programu ya kwandika console log. Ibintu byandike muri console log nibyo biri buze kugaragara hano. Twe twanditse muri console log ngo baduhereze igisubizo cy'ibingibi, ntibagishyire muri document ngo bagishyire muri console log. Hanyuma badushyiremo bakubaza umubare wowe, namara kukubaza bahere kuri rimwe bazamuka kugeza kuri wa mubare watanze. N'urugero reka mvuge ngo kugira ngo bikunde uraho tukora save, ukora refresh, bakubaze ngo enter a number, gadushyiremo 100. Ndushyiremo 100 baraza kure baratabara kuri rimwe bagende bagere ku 100. You see, baze kuri 99. Kubera ko tutashyizemo bihwanye hano ni 100 bago barishyiramo anta 100. Voilà, c'est 100 ngibi. Babaze nuko ngo bavuze ngo batangirire kuri i rimwe bagende bareba bitewe n'umubare waduhaye bagere kuri uwo mubare. Voilà, c'est reka tubaze tukitangira umubare muto kugira ngo byumve 5 turasabagera kuri 5. Voilà, nizere ko akanaga project koroshye ushobora gukoresha ukagerageze nawe urebe niba bikunda, wandika for loop ugakora ukareba ko babiguhereza, uraba wayimenye. Iyo ngiyo irabigiye mu bintu mu bumenyi bwawe ufite kuri Javascript cyangwa se muri programmation, uko usanga kenshi zisa programming ayo ma conditions arasa kenshi uzabona ari bimwe. Ibihinduka ni syntax cyangwa se uburyo bandikamo amakode, ariko ubundi computer zose applications zose zikurikiza aya mategeko kugira ngo zikore ibyo ubona zigukorera. Niba yibajije ibi ikurebera ibingibi gutyo. Voilà, condition ikurikiraho ni while.